Ese wari wagura watermelon wayiguze icyatanu, bibiri, bitatu, wagera mu rugo ugasanga ni igitumbwe? Igitumbwe, ku batabizi, ni ikintu kiteze. Ibintu bibabaza cyane, sibyo? Ngewe byambayeho. Niba nawe byarakubayeho, ngiye kukubwira ibintu ugiye kuzajya ureberaho ko watermelon yeze. Ikintu cya mbere kiruta ubundi buryo bwose wakoresha ni ukureba ahantu watermelon iba iryamiye. Ahangaha uhabona munsi. Ubundi buryo bwa kabiri ni uburyo bwo gukomangaho, ukagenda wumva amajwi atandukanye ya watermelon iri gukora. Iyo watermelon iteze, iyo ukomanzeho uba wumva ifite ijwi ryirangira, ariko iyo yeze ukomaho ukumva ijwi ntago rirangurura cyane. Urugero naguha ni nko kuba wata nk'igitabo kiremereye hasi.